Ndabashimira ko muneze amatwi. Ubu tuvugana, amakimbirane twari dufite, ugushidikanya ndetse no kutumvikana hagati yacu birarangiye. Urakoze King James, uratwunze. Ayo ni amagambo atangazwa na The Ben ndetse na Bruce Melody ku bijyanye no kwibaza umwami w'umuziki nyarwanda. Bati washyize amatike hanze, mu munsi umwe gusa baraguzwe yose. Twe twazengurutse imihanda yose duhiga umwami w'umuziki, duterana amagambo, turebana y'ingwe, biranga. Twarebanye ay'ingwe, duterana amagambo, dushaka urubambye ingwe, dushaka abahuriga ndetse n'andi ma fan club ya football yose. Tujya imihanda, twikoza imihanda hirya no hino kugira ngo dushake abafana, turebe ko twabona umwami w'umuziki nyarwanda ndetse n'umwami w'abagore cyangwa abakobwa mu Rwanda, ariko twarahebye. Aya magambo tubonye haruguru atangazwa na The Ben ndetse na Bruce Melody wabaye abafana ba King James. Wiyumva gute iyo ubonye umuhanzi ufana yabaye umufana w'undi muhanzi, murimo mufanana undi muhanzi? The Ben na Bruce Melody bati turayamanitse, umwami w'umuziki nyarwanda arabonetse. King James yanzwe no gushyira amatike hanze ngo mu munsi umwe gusa umuhungu muzima Rene yujuje abagore n'abakobwa, maze abiyita abami b'abagore ngo bifata ku munwa, bati umwami w'abagore yabonetse. King James ngo yahanzwe no gushyira amatike hanze, abagore n'abakobwa bayagura nk'abagura amasuka. Ngo yaguzwe byihuse cyane ku buryo umunsi umwe yabaye sold out. Ngo byarihuse cyane, ngo umusozi utinda mu kibuno. Ibi bintu ngo ntibisanzwe ku bahanzi b'abanyarwanda, ko ngo byarihuse cyane, ntibisanzwe. Abiyitaga abami b'abagore bati turayamanitse, dukubise ibipfukamiro hasi, ntituzongera kwiyitirira ibitari ibyacu. Tubonye ko ntawe ubyuka ngo yiyitirire ibintu runaka. Abarebera mu bidarubindi binini bafite amaso meza azi kureba bati ubu niba ufite umugore cyangwa se umukunzi, umenye ko atari wowe gusa, kuko ngo mufatanyije na King James. Iki ni igitaramo King James akoze cyo kwizihiza imyaka 20 amaze mu muziki, bamwe mu bahanzi bari bataranavuka. Nicyo gituma aba umwami w'abahanzi ndetse n'abagore, akaba umwami w'umuziki nyarwanda. Mbashimiye mwese twabanye. Reka tubyite umunsi, dukomeze turebe imbere, turebe ibigezweho. Ciao ciao.